Ndabashuhuje kandi mbaha ikaze muri aka kanya tugarutse mu kiganiro cyacu nk'uko bisanzwe. Gusa mbere y'uko dutangira iki kiganiro, reka tubanze twumve iyi nkuru. Ababyeyi bafataga umwana nk'aho nta bwenge agira cyangwa se bamufata nk'injiji. Umunsi umwe inshuti y'uwo muryango w'uwo mwana irabasura, nuko papa w'umwana aganira n'iyo nshuti yari yabasuye, arayibwira ati uyu mwana wanjye ubona hano ni injiji, namugerageje kenshi ngo ndebe ko wenda yamenya ubwenge ariko biranga, nasanze ari injiji. Nuko iyo nshuti yabo iravuga iti none se ubwo mwana ni injiji mu buhe buryo? Nuko uwo mubyeyi w'uwo mwana aravuga ati reka mbigerageze urebe. Nuko uwo mubyeyi yinjira mu nzu azana amafaranga, inote n'ibiceri. Nuko azana inote nyinshi, azana n'ibiceri. Nuko ashyira mu maboko abiri, abwira umwana ngo nahitemo. Nuko abwira umwana ati mwana we, hitamo amafaranga ushaka. Nuko umwana ahitamo ibiceri. Nuko umubyeyi w'umwana abwira iyo nshuti ati si ureba se, nari nabikubwiye, buri gihe uyu mwitozo ndawumuha ariko nibura yananiwe kuwutsinda n'umunsi n'umwe. Buri gihe iyo muhereje inote n'ibiceri ahitamo ibiceri kandi inote ariyo mafaranga menshi. Ubwo rero nayobewe icyo nakora. Nuko iyo nshuti yabo irumirwa cyane. Nuko hanyuzemo iminsi mike, nuko iyo nshuti y'uwo muryango ihura na wa mwana. Nuko iramubaza iti byagenze bite wa mwana we, ko iwanyu baguhaye amafaranga inote n'ibiceri uhitamo ibiceri kandi inote arizo nyinshi? Ubwo uba wumva ibintu ukora ari byo? Nuko umwana aravuga ati uriya ni umukino nkina na papa buri munsi. Birumvikana rero uwo mukino ntabwo uba ugomba kurangira. Azana inote n'ibiceri angerageza, azi neza ko ndahitamo inote ariko nkahitamo ibiceri. Impamvu ni uko ndamutse mpisemo inote uwo mukino wahita uhagarara. Nafata amafaranga menshi ariko uwo mukino ugahagarara. Nayo impamvu mpitamo ibiceri ni ukugira ngo buri munsi njye mbona amafaranga make ariko ahoraho. Mpisemo inote nahitamo menshi ariko bikarangira aho ngaho, ariko mpitamo ibiceri kugira ngo buri munsi njye nibonera amafaranga. Nuko uwo mugabo, iyo nshuti y'uwo muryango irumirwa cyane, yumva ko ahubwo uwo mwana ari umuhanga. Rero icyo iyi nkuru ishaka kugaragaza ni iki ngiki: hari abantu bakubona uko utari, hari abantu bagufata uko utari, mbese bakakubona mu ishusho runaka ariko utandukanye n'iyo shusho bakubonamo. Rimwe na rimwe abantu benshi hari igihe bakora ibintu abandi bakabibona nabi, bakabona ko ari ubujiji, ariko muri wowe ni wowe ubuze impamvu ubikora, ni wowe ubuze impamvu icyo kintu wahisemo kugikora. Nubwo abandi bakibona nabi, bakubonamo ibintu bitari byiza, ariko ni wowe ubuze impamvu wahisemo kubikora. Niyo mpamvu rero muri iyi si ntabwo uzigera ubura abantu baguteraho komenti cyangwa se bakuvuga ibintu runaka. Niyo mpamvu wowe uba ugomba gukora ikintu kigufitiye umumaro, kizakugira akamaro kandi no mu minsi iri imbere, kugira ngo ibintu birusheho kugenda neza. Naho nuhitamo nabi, nukora nabi ngo nuko abantu bari kukwita uwo muntu runaka utari mwiza,
cyangwa se udatekereza neza, ibyo bizagutura hasi, ahubwo umere nka wa muntu koko bavugaga noneho bakuvuge cyane birenze uko wabitekerezaga. Niyo mpamvu ukwiye gukora ikintu kigufitiye umumaro kuruta gukora ikintu abandi bagutegetse ngo nuko nyine icyo wakoraga bakibonaga nabi, babonaga ko uri kugikora kubera ubujiji ufite. Kora ikintu kigufitiye umumaro kuko buri wese niwe utekereza ku kizamugira umumaro. Gusa ntibivuze gukora ikintu kibi ngo nuko abantu batazahagarara kukuvuga. Wowe kora ikintu cyiza kandi kigufitiye umumaro utitaye ku magambo y'abantu. Hari abantu muri iyi si benshi bagiye bavugwa ko bakora ibintu bidafite agaciro, ariko bikarangira bibagejeje kure cyane iyo bifuzaga, cyangwa se bikabageza n'aho batatekerezaga kugera, kubera ko birinze amagambo y'abantu. Barakora, baravunika, bagera ku cyo bifuza, kubera ko banze kumva ibyo abantu bavuga, banze kwita ku magambo abandi babavuga atari meza, ahubwo barakora nyine kugira ngo bubake iterambere ryabo. Rero nawe hera uyu munsi wirengagize ibyo abandi bakuvugaho bitari byiza, ukore ikintu kizakugira akamaro kugira ngo ubashe kwiyubaka kandi ubashe kugera ku nzozi zawe no ku cyo wifuza. Ndabashimiye rero mwe mwese mwabashije gutega amatwi iki kiganiro kugeza kigeze ku musozo. Ni iby'agaciro gakomeye cyane. Tuzahurire mu kiganiro cy'ubutaha, gusa icyo usabwa ni subscribe, like na comment kugira ngo hatazagira na kimwe kigucika mu biganiro byose tubagezaho. Niba wakunze iyi video, wandike comment utubwire icyo wakunzemo kandi utubwire n'icyo twakongeramo. Bye bye.